bati ugomba kubatizwa, kuko imyaka nyine yo kubatizwa yageze. Ndagenda njya mu mazi ndabatizwa, nkajya mbona abantu turi kumwe barimo kurira, nyine nkavuga ese aba bantu babaye iki? Ngerageza gushaka ayo marira ngo nanjye ndire, biranga pe. Yesu ashimwe. Ariko nkakomeza kujya njya gusenga, kumva nkunze Imana. Igihe kiragera ndi muri high school, muri la Jepa bangira umuyobozi. Icyo gihe nakoresheje imbaraga zose zishoboka kugira ngo ndebe yuko nakiranukira Imana. Yesu ashimwe. Nashatse ijuru n'imbaraga zanjye zose, nyine ku buryo ntabasha kubasobanurira. Ndibuka mu minsi 5 igize icyumweru, nshobora kuba nta munsi n'umwe najyaga muri refe saa 6. Buri munsi nabaga ndi mu masengesho ngira ngo ndebe yuko Imana yazangirira neza ikampa iherezo ryiza. Kuwa gatanu nimugoroba, igihe abandi bari muri boom, murabizi ko byabaga muri njyewe nabaga ndimo nzenguruka porotayi kugira ngo nirukane imyuka mibi itinjira mu kigo. Nakoze imirimo myinshi kugira ngo nemeze nyine, nandikisha nyine izina ryanjye mu gitabo cy'ubugingo. Ariko nta mahoro nabigiriragamo. Igihe cyose navagayo nkumva umutima urambwira ati nyine nakibaze se nonaha Kristo aje mwajyana. Abishidikanyaho. Nava muri ayo masengesho akora icyaha. Muri interna umuntu akaza wihanagurira agakweto agahita agatwara. Ajya kwihana icyo cyaha, avuga kugira ngo nyihane reka mfate iminsi 2 ayakora. Nawe nkivayo ahita mbona umukobwa twigana, mva ndamwifuje gizirari, ahita mfata ayitaba kugira ngo ndebe yuko navayo nyine ntibyongere. Nawe nkivayo nabwo nkongera nkahura n'ikindi cyaha. Yesu ashimwe. Ari naniwe pe. Abantu bambonaga hanze bavugaga ko nta mwana mwiza nkanjye. Nyine ku ishuri, ababyeyi, abaturanyi babwiraga abana babo bose ngo ese mwabaye nka Wilson. Ariko njyewe umutima wanjye nari mbizi neza yuko sinzwe n'urubanza rw'Imana. Yesu ashimwe. Nuko ngeze kuri kaminuza rero nibwo nasobanukiwe yuko ntashobora kwirukanka ngo sige ikintu kindimo. Nshobora kwirukanka nkasiga ikiri hanze yanjye, ariko ikindimo sinshobora kwirukanka ngo gisige. Sobanukirwa yuko ndi umunyabyaha, sobanukirwa yuko nta mahoro mfitanye n'Imana igihe ntarizera igitambo cya Kristo. Ndamwizera ampindukira ibyiringiro. Nuko nguko nakijijwe. Amen. Ntabwo ndi bubatindire, ndagerageza gusamarayizinga ibi bintu byo tugiye kwigana. Ariko mu by'ukuri iki kintu nakomosheho cyo kuvuga ngo ntabwo wakwirukanka ngo usige ikintu kikurimo. Bibiliya yerekana ko ngo abantu bose batwarwa n'ibyaha. Ujya ahantu nyine, ubu twageze kuri market place nibwo ubibona, mu nama batumiyemo abantu benshi bakomeye,
nk'umuyobozi akavuga ati dusuhuje abayobozi wenda nyakubahwa guverineri, nyakubahwa meya, nyakubahwa ukuriye ingabo, bagakomera mu mashyi abo bantu bose, ba nyakubahwa barangije wenda kwiga masters, ugasanga hari umuntu nyine izina rye ritabaye mentioned aho ngaho, agahita yumva nyine ntabwo barimo kuricognizinga uwo ari we, isigaye tumubwira iti noneho buriya wongeyeho ugakora masters nyine nawe utaha wazavuga, agahita agenda akayishaka hasi no hejuru akayibona, nyuma yo kuyibona akajya ahandi hantu, nabwo hierarchy y'abantu bakomeye igakomeza ikamusumba, agakomeza kubaho yahagira ashaka kugera kuri standard aho isi imubona. Ese ashimwe, kugeza igihe iyo miruho n'iyo mibabaro bimwishe. Turemwe mu buryo igihe nyine utari kuri high table umutima udatuza. Niyo mpamvu mubona umuntu akora ibishoboka byose kugira ngo afate attention y'ibimwegereye. Amen. Hari abakoresha imbaraga nyinshi cyane, hari n'abakora ibintu bitari byo. Nyine niyo mpamvu mubona isi iteye gutya, ariko mu by'ukuri ntabwo ariko Imana yari yaraturemye. Nyine ubu nabajije barambwira hari abantu bari bari gukora A0 A1 baje gukomeza hano gukora A0, sibyo? Ni byiza rwose, Imana ibahereze n'umugisha mu masomo yanyu kandi muyige cyane, ariko nimugera hanze kuri marketplace muzabona umuntu ufite masters muri ibyo bintu urimo kwiga. Ikizagutangaza ni uko uzasanga atanyuzwe n'ubuzima. Usigare wibaza ni irihe banga ry'ubuzima, ko mbona nyine ibintu byo mu isi bigoye, abantu b'abakire barababaye cyane n'abakene barababaye cyane. Nyine mu isi ndashaka kubabwira ko nta mahoro ahari bavandimwe, uribabaje, ariko numvaga nyine ari byiza kubiheraho. Kubera iki se bimeze gutyo kandi Imana ivuga ko ikunda abantu inashoboye byose? Waniza ka kantu mwandikisha. Sinzi ko birimo kugaragara. Imana irema umuntu yari ifite ubusabane bwuzuye hagati y'Imana n'umuntu. Imana yamuremye imukunze mu ishusho yayo ku buryo ariyo yamumenyeraga ibimukwiye byose. Yesu ashimwe. Ikindi nyine yamugeragaho buri munsi kugera ku Mana. Nyine umuntu yari afite access ku Mana mu buryo bwuzuye. Yesu ashimwe. Imana niyo yamenyeraga umuntu ibumukwiriye, kuko ibyanditswe bivuga ngo bari bambaye ubusa ariko ntibamenyaga, ntago byari. Imana niyo yabamenyeraga ibibakwiriye. Yesu ashimwe. Tubona icyaha cyinjira mu isi, uyu mubano uri hagati y'Imana n'umuntu ugira ikibazo, ku buryo uyu muntu yatakaje access imugeza ku Mana, ndetse hagati ye n'Imana hazamo
gutandukana, separation. Nibwo urupfu rwinjiye mu isi. Ntabwo birimo bigaragara, ariko hano hasi hari ukuzimu, hell. Kuva icyo gihe icyaha cyinjiye mu isi, mwene muntu abaho ubuzima buniha, bubabaye. Yagiranye ikibazo n'Imana, ariko icyo kibazo yagiranye n'Imana kirahindukira kigatuma agirana ikibazo na bagenzi be, akagirana ibibazo n'ibimukikije, kandi amaherezo yabyo ni urupfu n'agahinda. Icyaha cyatumye uyu muntu wari mu mutima we huzuyemo Imana, ariyo ifashe nka vora y'ubuzima, ivamo hicaramo we. Yesu ashimwe. Uwo mwanya wavuyemo Imana, uyu muntu ahora ashaka ikintu kiri buze kuwuzuza. Amen. Kugira ngo arebe yuko byagaruka nk'uko byahoze, ariko mu by'ukuri ntibikunda, kubera yuko iminsi ye irabaze. Yesu ashimwe cyane. Tugiye gusoma ibyanditswe, ndaza kubereka ahantu bihurira n'ibi ngibi nari ndi kuvuga. Turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 19 kuva ku murongo wa 16. Yohana ibice 19 kuva ku murongo wa 10, reka duhere kuri 17. Asohoka yikoreye umusaraba, agera ahantu hitwa Igorogota. Umubambaho n'abandi babiri hirya no hino, Yesu ari hagati. Pilato yandika urwandiko arushyira ku musaraba, rwanditseho ngo Yesu w'i Nazareti, umwami w'Abayuda. Urwo rwandiko benshi mu Bayuda bararusoma, kuko abantu babambye Yesu, ahantu babambye Yesu hari bugufi y'umurwa, kandi rwari rwanditse mu Ruheburayo, mu Ruroma no mu Rugiriki. Nuko abatambyi bakuru b'Abayuda babwira Pilato bati, ntiwandike ngo umwami w'Abayuda, ahubwo wandike uti Yesu, uti yiyise umwami w'Abayuda. Pilato arasubiza ati, icyo nanditse ntacyanditse. Nuko abasirikare bamaze kubamba Yesu, bajyana imyambaro ye bayigabanyamo 4, umusirikare wese umugabane we, ariko hasigara ikanzu ye. Iyo kanzu ntiyari ifite umubariro, ahubwo yari iboshywe yose uhereye hejuru ukageza hasi. Nuko baravuga bati, twe kwitanyagura, ahubwo tuyifindire turebe nyirayo uwo ari we. Bavuze ibyo ngo ibyanditswe bisohore, ngo bagabanye imyenda yanjye kandi bafindira umwambaro wanjye. Nuko abasirikare bagenza batyo. Nyina wa Yesu na nyina wabo na Mariya muka Kilopa na Mariya Magadalena bari bahagaze ku musaraba wa Yesu. Nuko Yesu abonye nyina n'umwigisha yakundaga ahagaze bugufi, abwira nyina ati, mubyeyi, nguyu umwana wawe. Maze abwira uwo mwigisha ati, nguyu nyoko. Uhereye uwo mwanya uwo mwigisha amujyana iwe. Twongere dusome Matayo makumyabiri na gatandatu kuva ku murongo wa 39. Matayo 26 kuva ku murongo wa 39. Yigira imbere ho hato, arunama arasenga ati, Data, niba bishoboka iki gikombe kindenge, ariko bye kuba
uko njyewe nshaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka. Aragaruka aho abigishwa bari asanga basinziriye. Abaza Petero ati, harya ntimubashije kuba maso nanjye isaha imwe? Mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima niwo ukunze, ariko umubiri ufite intege nke. Yongera kugenda ubwa kabiri arasenga ati, Data, niba bishoboka ko iki kindenga ngo kereka nyinywereho ibyo ushaka ari byo biba. Yongeye kugaruka asanga basinziriye kuko amaso yabo aremereye. Arongera abasigaho aragenda, asenga ubwa gatatu avuga amagambo amwe n'aya mbere, maze agaruka aho abigishwa bari arababwira ati, musinzire noneho muruhuke, dore igihe kirenda gusohora, umwana w'umuntu agambaniwe mu maboko y'abanyabyaha. Mubyuke tugende, dore ugenza ari hafi. Reka dusenge. Mwami, ushimwe ko wandikishije iby'urukundo rwawe. Ngo inyanja zose nubwo zahinduka wino, Mwami, ibyatsi ngo bigahinduka uducumu tw'abanditsi, ab'isi bose ngo bakandikaho iby'urukundo rwawe ngo ntibabimara. Mwami, reka ijambo ryawe, reka wongere kuvugana natwe Mwami, reka twongere kugukunda no kumenya muri ibi byanditswe byera. Urakoze Mwami, dusenze twizeye mu izina rya Yesu Mwami wacu, amen. Iyi mirongo, izi nkuru tumaze gusoma birahura na teme bampaye kuvugaho yitwa ngo the way to Calvary, cyangwa se Kristo ajyanwa i Calvary, n'uburyo nyine yabambwe. Urebye n'ibyo tugiye kwigaho muri uyu mwanya. Tugarutse inyuma hamwe twahereye muri John chapter 19, tubona nyine batubwira ibigendanye n'ukuntu Kristo yabambwe. Yesu ashimwe. Ariko mu by'ukuri niba mwitegereje, ntago uyu mwanditsi adusobanurira ngo nyine aduhe detaye icyo iri jambo kubambwa bivuze. Kuko mwumva ukuntu ahavuga. Nuko Yesu asohoka yikoreye umusaraba, agera ahantu hitwa i Nyabihanga, mu Ruheburayo hitwa i Golgota, bamubambanaho n'abandi babiri. Nyine nagerageje gukora stade muri Gospels zose, Mariko, Matayo, Luka na Yohana, bose iri jambo ryitwa kumubamba nta bundi busobanuro bavugaho, nyine barivuga uko nguko. Kandi mu by'ukuri ni ikintu gikomeye. Yesu ashimwe. Abantu wenda bagiye bareba ziriya filime za Yesu bagiye babona ngo nyine yarababajwe cyane, ariko kubona uyu mwami wakoze bino bitangaza byose by'abantu bari bazi, igihe kigeze nyine cyo kumwica akabambwa, ntekereza ko aba ari nk'inkuru urimo kubwira umuntu, nyine wayitsindagira noneho ukavuga uti nyine baramufashe baramubamba, buri detaye yose ukagerageza ku buryo idasigara. Yesu ashimwe. Ariko nibaje ni ukubera iki nyine aba banditsi ba Gospels batashatse kutwinjiza muri detaye z'ibigendanye n'uburyo Kristo yababajwe mu mubiri ngo babyinjiremo cyane, babisobanure. Ikindi kibazo nibajije, kubera iki Imana yahisemo kohereza umwana wayo mu isi kugira ngo aze gupfa mu gihe uburyo bwo gupfa bwari buhari ari ukubambwa? Yesu ashimwe. Iyaba ari uyu munsi haje uburyo bwinshi nyine bwo kwica abantu, ku buryo iyo Kristo apfa muri iki gihe batagiye kumubamba, bajyaga wenda kumurasa cyangwa bakamwica mu bundi buryo bwihuse adahuye n'uyu mubabaro wo ku musaraba. Yesu ashimwe.
ariko mu by'ukuri unarebye hariya muri Matayo aho twasomye, Kristo asenga inshuro 3, bigaragara nkaho ikibazo nyamukuru yari afite atari umubabaro wo ku musaraba. Yesu ashimwe. Kuko niba mwabyumvishe neza, ntabwo avuga ngo Mana unkize uyu musaraba, ahubwo avuga ngo iki gikombe ngo kindenge, which shows yuko ibyo ari byo byose atewe ubwoba cyane n'iki gikombe kuruta ibigiye kuba ku musaraba. Nyine umubabaro uri physical kuri Kristo ntabwo ukabije nk'umubabaro uri spiritual Kristo yari agiye guhura nawo. Imana ishimwe. Ariko tutaragira aho ngaho, nyine nyuma yo gusenga inshuro 3 asubiramo ngo iki gikombe kince kure, iki gikombe kince kure, niba ubishaka. Reka bavandimwe dufate iminota mikeya, kuko generation yacu abenshi twavutse nyine ibintu byo kubamba bitabaho. Mbabwire nyine ubundi byari bivuze iki. Byari uburyo bw'igihano cy'urupfu cyangwa se execution mu gihe cy'ubwami bw'Abaroma, nk'uburyo bwo gukura umunyabyaha cyangwa criminal mu nyoko muntu, human race. Byari uburyo bwo gusiba no gukura uyu muntu mu nyoko muntu. Kandi ku Bayahudi cyangwa ku Bisiraheli byari icyitwa abomination cyangwa ikizira. Murabizi yuko mu mategeko Mose yabahaye hari handitse ngo havumwe umuntu wese umanitse ku giti. Yesu ashimwe. Ngo umuntu wabambwaga yari wa muntu sosiyete yose yemera yuko ateje ikibazo ku buryo akwiye kuvanwamo. Yesu ashimwe. Ikindi, umuntu wabambwaga ku Bayahudi nyine yari wa muntu bavuga ngo uyu muntu ni ikivume akwiye kutuvamo. Yesu ashimwe cyane. Ngo ngerageje kuzana mu maso y'aba bantu bari babambye Kristo ukuntu yagaragara. Ntabwo kubambwa, gushyirwa ku musaraba byatangiraga gutyo, ahubwo gutukwa, gushinyagurirwa k'umuntu ubambwe byari kimwe mu bigize nka package yo kubambwa nyine umuntu yagombaga guhabwa. Ikindi, nyine uyu musaraba yawujyagaho nk'uko yavutse, wabaga ari umusaraba uteye isoni. Nyine mutekereze nka hariya mu mujyi umuntu ari amanitse hariya ku giti hariya mu mujyi hagati aho abantu bose baca, yambaye ubusa, abantu bose nta muntu n'umwe umufitiye imbabazi. Bamwe batekereza yuko ari ikivume, abandi batekereza yuko ari mubi cyane ku buryo akwiye kuvanwa mu bwoko bwabo. Wari uteye isoni kuko nyine yabaga yambaye ubusa. Ikindi, Kristo yabaranywe n'abagome kugeza naho babonye yuko uwitwa Baraba ari mwiza kumuruta. Ibyo kandi byafatanywaga no gutukwa, gucirwa mu maso no gushinyagurirwa. Yesu ashimwe. Ibyo bintu bavandimwe, umuntu ashobora kubona bimugirwaho, ariko nta muntu n'umwe ushobora kubihitamo. Ikintu gitangaje ni uko ibi bintu byabaye kuri Kristo ku bushake bwe, ari we ubwe wabyihitiyemo. Yesu ashimwe. Ariko se ibi byose ni iki kintu biri buze kutwigisha? Ubundi ni ukubera iki dukeneye kubimenya? Amen. Cyangwa se ni iki kintu bidusigira kumva ko umwana w'Imana, umuremyi w'isi n'ijuru, nyine yaciye muri icyo gihe cyo kubabazwa kuri urwo rwego, akaza mu isi igihe igihano kigenewe abakoze ibibi ari igihano giteye ubwoba nko kubambwa. Amen. Muri iki gihe kubera nyine iterambere, ibihugu byinshi byagiye bibikuraho. Muzi ko n'abagiraga kiriya cyane cyo gupfa publicly bagiye bagikuraho kubera iterambere. Ariko nyine ibi bintu ni iki kintu bitwigisha abavandimwe? Icya mbere
ni uko Imana yera. Nivuga ngo Imana irera, mu byanditswe byera tubona Yohana ahishurirwa ukuntu ngo abamarayika baramya ngo holy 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 is your name. Ntabwo bavuga indi karagiteri iyo ari yo yose y'Imana inshuro eshatu. Nta hantu bavuga ngo love love is your name cyangwa wrath wrath is your name, ahubwo bavuga holy holy is your name. nko kuvuga ngo muri attributes z'Imana, iyi attribute yo kwera ni attribute ikomeye cyane. Yesu ashimwe. Ibyo ngibyo ni inkuru nziza, ariko ni n'inkuru mbi ku bantu twebwe b'abanyabyaha. Muzi ikintu bivuze? Nuko mu kwera kw'Imana harimo kwanga icyaha ku buryo kidashobora guhagarara muri presence yayo. Ikindi, kwera kw'Imana harimo kwanga icyaha ku buryo igihano kigikwiye ari umujinya uri maximum ushobora gukorwa, ushobora kuexistinga mu isi. Ni ukuvuga ngo umujinya Imana ifitiye icyaha ni mwinshi ku buryo nyine umusaraba ari cyo kintu, urupfu rwo ku musaraba ni nkayo simbo, ni nk'agasampo. Yesu ashimwe k'igihano Imana ishobora gutanga irimo ihana ibyaha by'abantu. Abanditsi ba Bibiliya barabisobanura bakavuga ngo nko mu Baheburayo 10 avuga ngo biteye ubwoba gusumirwa n'amaboko y'Imana ihoraho. Amen. Ntabwo ari ibyo ngibyo gusa bavandimwe, kwera kw'Imana kuratangaje cyane ku buryo ahantu hari icyaha nyine ikintu cyonyine gishobora kuhagera mu marangakamere y'Imana ni umujinya wayo ifitiye iki cyaha. Ubusanzwe narimo mbitekereza nk'ubu u Rwanda rugiranye ikibazo n'igihugu nka Amerika. Igihugu gifite imbaraga nkeya ikwiye kubihomberamo, ni nacyo gishyira imbaraga nyinshi mu bigendanye no gushaka kwiyunga, kubera yuko kirabizi ko niba ajya mu ntambara nyine iki gihugu gikomeye kiraza kugira gute kukinesha. Uko bimeze. Ikindi, nk'ugiranye ikibazo n'uyu muvandimwe biroroshye kuko njye nawe dushobora kunegotiatinga tukiyunga, ariko ugiranye ikibazo na principal w'iri shuri ntekereza ko byaba complicated kurushaho, kuko byajya gusaba gushaka abantu babahuza. Siko bimeze. Ngo mubyumve ko turi muri state aho umuntu ni umunyabyaha, ari muri weakest state, kandi umuntu bafitanye ikibazo ni Imana ikomeye. Haleluya. Ni Imana isumba byose. Nari ndimo nsoma mu Byahishuwe 6:15 bavuga ngo mbona ngo abami bose bo mu isi n'ibikomangoma, version y'Icyongereza mvuga uko rivuga, but then the kings of the earth, the princes, the generals, the rich, the mighty, and everyone else, both slaves and free, hid in caves and among rocks. They called the mountains and rocks, fall on us and hid us from the face of whom who sits on the throne of the wrath of the Lamb. Mango, abakomeye bo mu isi, ibikomangoma, abami n'abatware, ngo imbata n'ab'umudendezo, ngo bose ngo kuri uwo munsi ngo babwira imisozi n'ibitare ngo nimutugwe hejuru, ngo ariko ngo tubone uko duhunga umujinya w'Imana yicaye ku ntebe y'imanza. Yesu ashimwe cyane. Icyo gihe bavandimwe umuntu azajya yishyira intare ayibwire ngo wantare we wandiye, nari mubwire itoya ntaho kugushyira kwite, yirohe mu Kivu atazi koga, yange gupfa kimugarure. Yesu ashimwe cyane. Urubanza rw'Imana nuvuga ngo kwera kw'Imana bigendana n'urubanza ifite ku cyaha. Yesu ashimwe cyane.
kuri hejuru cyane ku buryo uburyo bwonyine bwo guhaza umujinya w'Imana, bwo kumaraho umujinya Imana ifitiye icyaha, ni igihano gikomeye nibura ubishyize muri understanding z'abantu gihwanye n'urupfu rwo ku musaraba. Imana ishimwe cyane. Icyo gihano rero bavandimwe, Kristo yagombaga kugifata kugira ngo umujinya w'Imana ushire, kugira ngo Imana umujinya ifitiye ibyaha ushire. Ikindi kintu bitwereka ni uko umuntu ari umunyabyaha. Umuntu ni mubi ku rugero rw'uko ategura, akagambanira, akica umuremyi we. Imana ishimwe cyane. Ndimo gutekereza iyi scenario, Kristo ari kuva, amaraso arambitse ikamba ry'amahwa, Yesu ashimwe. Luka iyo arimo kwisobanura avuga ko umusaraba wari uremereye cyane ku buryo batangiriye umunyakirene bita Simoni, barawumuhereza ngo awumuhekere. I was thinking ko uyu muntu babibonaga yuko ananiwe, atarimo kubasha kwihekera uyu musaraba, kubera iki batagerageje bagashaka nibura umutoya. Ariko kugira ngo ububi bw'umuntu bugere kuri nyine bwumvikane kuri maximum, avuga ati oya, ntabwo ushoboye kuyikorera, turagushakira undi awugutwaze ariko uze kuwujyaho. Amen. Ntabwo ari ibyo ngibyo gusa, nyine ndimo kureba uyu muntu uri ku musaraba hamaze amasaha 3, ukavuga ati mwa bantu mwe, inyota iranyishe, barangiza bagashaka vino isharira baje kugira ngo mubyumve muri context yacu y'iki gihe. Hari umuntu wari watestinga vinegre, bafashe vinegre aba ariyo bamuhereza ngo kuko ufite inyota akira unywa kuri vinegre. Umuntu ni mubi ku buryo abo mu bwoko bwa Kristo ubwabo basakuzaga ngo nabambwe. Pilato ashatse no kumurekura, baravuga ngo ibyo bintu ni ubikora ubizi yuko utari inshuti ya Kayizari. Amen. Umuntu ni mubi bavandimwe ku buryo mu kubona Kristo arimo gusafaringa ku musaraba, nyine byari bimeze nka entertainment, like bari barimo kuba entertained n'icyo kintu. Tubikuye no muri ibyo ngibyo by'amateka tukabizana hano uyu munsi, nyine umuntu ni umunyabyaha ku buryo umwana mutoya utazi neza, utaramenya gutandukanya icyiza n'ikibi, arira ashaka telefone yawe, wamuhereza imfunguzo akazijugunya akazita hasi. Ni ikimenyetso cyo kubwira ngo iyo mba afite imbaraga umwereke. Dawidi we muri Zaburi ya 51:7 avuga ngo dore naremanywe gukiranirwa, ngo mu byaha niho mama yambyaye. Bihuye gute n'iyi illustration natanze ahangaha? Imana imaze kuva mu mutima w'umuntu, hahise hajyamo gap, hahise hazamo emptiness. Imana iva ku ntebe y'ubuyobozi mu bwami bw'umutima we, hinjiramo ibibi gusa. Amen. Nibyo umuhanuzi Yeremiya ahanura avuga ngo mbese ngo ingwe ishobora guhindura ubugondo bwawe, ngo nyine ngo uko mwamenyereye gukora ibibi ngo ntabwo bishoboka yuko mwakora ibyiza. Imana ishimwe cyane. Mwene muntu atwarwa n'icyaha, yaba bishaka yaba atabishaka. Reka tugaruke kuri passage zacu zo twasomye. Nanone dutekereze Kristo ntago ari ubwa mbere yari agiye gusengera hariya hantu muri Getsemani. Ikindi cya kabiri, mutekereze Kristo nk'umuntu ufata amabuye akayahindura imigati. Amen. Mutekereze Kristo nk'umuntu washoboraga gufata ikimuga kimaze imyaka 30 cyaranze gukira, akavuga ngo kira bigakunda.
noneho mumuzane mumugereranye n'uyu Kristo uri gusengera i Getsemani yinginga Imana inshuro 3 asengera ikintu. Nta handi hantu na hamwe muri Bibiliya Kristo yinginga Imana inshuro ya mbere, iya kabiri, iya gatatu. Amen. Ibintu byose murabizi ko inyanja, umurabu uri mu nyanja agahita avuga ngo tuza, bigakunda. Yesu ashimwe cyane. Ako turimo kubona hano mu ishyamba ry'i Getsemani asenga afite umubabaro mwinshi, ndetse abwira abigishwa be ngo umutima we ngo ufite agahinda kenshi ngo kenda kumwica, ngo yabiraga ibyuya nyine bikagwa bimeze nk'ibitonyanga by'amaraso. Yesu ashimwe cyane. Ni iki kintu mu by'ukuri cyari kiri aha ngaha? What was happening? Ibyanditswe byera abavandimwe biratwereka yuko Kristo yabambwe agapfa, ariko mu by'ukuri ntabwo ari abasirikare b'Abaroma bamwishe. Ntabwo Kristo ari we wari ikigwari cyo gutinya urupfu ku buryo agenda gusengera nyine Imana inshuro 3 zose ayinginga icyo gikombe kiveho, kubera yuko nibwo buryo nyine bwo gupfa bwari buhari. Muri ibi bisambo bibiri bari babambanye, ntabwo ari we wari ikigwari cyane ku buryo nyine uyu mubabaro wo ku musaraba yego wari ubabaje, ariko ntabwo ari we wari wari umunyantege nkeya ugereranyije n'ibi bisambo bari bari kumwe. Ahubwo ibyanditswe byera byerekana yuko byari byarahanuwe na mbere yuko Kristo agambanirwa yuko azabambwa kuri uyu musaraba agapfa. Yesu ashimwe. Aho twavuga nka Zaburi 22, ni Zaburi igaragaza neza ibi bintu byabaye kuri Kristo, ukuntu ngo ibirenge bye byatobaguwe, ukuntu imyenda ye yagabanyijwemo bakayifite. Aho ngaho twavuga Yesaya 53 ku murongo wa 10 ngo Uwiteka yashimye ngo kumushenjagura ngo yaramubabaje. Bavandimwe, ibyo bintu bidusobanura neza, bitwumvisha neza yuko urupfu Kristo yapfuye ntabwo rwari urupfu ruri physical gusa, ntabwo rwari a mere physical death, ahubwo it was more of spiritual death. Imana ishimwe cyane. Hari ikindi kintu Imana yarimo gukora mu isi y'umwuka, if I can say, kirenze kuriya gukubitwa na kuriya guterwa imisumari. Nibyo Petero avuga mu gice Petero wa mbere ibice 3 hamwe twasomye ku murongo wa 21, aho avuga nyine ukuntu Kristo ngo yababajwe rimwe azira ibyaha byacu kugira ngo tujyane ku Mana. Imana ishimwe cyane. Byumvikane bavandimwe yuko Kristo mu rupfu rwe ntabwo byari ugukwitwa n'abantu gusa, ahubwo nicyo gihe nyamukuru mu mateka y'isi Imana yari irimo ihana ibyaha by'abantu. Amen. Nibyo Paul avuga mu Bakorino ba 2:5, akavuga ngo utarigeze kumenya icyaha Imana ngo yamuhinduye kuba icyaha. Amen. Nango Kristo ari ku musaraba, Imana yabonaga ibyaha by'inyoko muntu byose, irangije ibimubaraho. Haleluya. Irangije irabimuhanira ngo kugira ngo umuntu namwizera ahabwe umwana w'Imana. Yesu ashimwe cyane. Kristo ntabwo yabambwe gusa, ntabwo yapfuye gusa, ahubwo Kristo ni umwami. Amen. Kristo ni umwami w'amahanga yose. Nusoma hano ku murongo wa 19 n'umurongo wa 20, mubona yuko ngo yabambwe, hanyuma hejuru ku rwandiko rumubamba handi handitseho ngo umwami w'Abayuda. Byari byanditswe mu Ruheburayo, mu rurimi rw'Abaroma no mu rurimi rw'Abagiriki. Ibyo bintu ntabwo ari, it's not an accident, ntabwo ari ibintu byabayeho. Mwibaze ko Pilato ibintu byose bamusabaga yabikoze,
ariko bamubwiye gusa ngo ahindure icyo kintu, yarangiza akavuga ngo ibyo nanditse nabyanditse. Yesu ashimwe cyane. Iki gihe mu mateka y'isi ubwami bw'Abaroma bwari ubwami bukomeye cyane, ku buryo ikintu cyamenywaga n'ubwo bwami cyabaga kimeze nk'aho cyakwiye mu isi hose. Kristo ni umwami w'abami, ni umwami w'amoko yose. N'ikibyemeza ni uko uyu munsi twicaye ahangaha mu gihugu cy'u Rwanda, kure cyane y'aho ibi bintu by'urupfu rwe rwabereye, nyuma y'imyaka 2000 bisaga, ariko turimo kuzirikana, kwibuka imibabaro Kristo yagize. Amen. Ikintu cyantangaje cyane, Kristo ari ku musaraba, amaze amasaha 3 arimo gukubitwa, agambanirwa, ibirenge bye bipfumurwa, abantu bose bamutuka, nta muntu n'umwe umufitiye imbabazi. Arunamuka ngabona mama we n'umwigisha yakunda. Yesu ashimwe cyane. Arangije aravuga ngo nyina wa Yesu na nyina wabo na Mariya muka Kilopa na Mariya Magadalena bari bahagaze ku musaraba. Nuko Yesu abonye nyina n'umwigisha yakundaga ahagaze hafi, abwira nyina ati, umva uko navuga, mubyeyi, nguyu mwana. Amen. Muri iyi situasiyo y'akababaro kangana gutya, ntekereza ko Kristo nyine biri reasonable ko yakabaye yitekerezaho, atarimo gutekereza ku bandi bantu. Amen. muri in the midst y'aka gahinda, n'uku kubabazwa, n'uku gutukwa, n'uku gusuzugurwa, ndimo kubona Yesu ari we umeze nk'aho ari kugirira imbabazi uyu mubyeyi we, kuruta uko umubyeyi ari umugirira imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Ariko ntabwo birenga aho ngaho gusa, ahubwo Kristo aravuga ngo ubababarire kubera yuko batazi icyo barimo gukora. Amen. Ari twebwe birimo kubaho nyine, nta kintu kimeze nko kubabarira. Nyine ntabwo ndabona izi mbabazi zibaho immediately igihe barimo kugukosereza. Uvuga ngo umuvandimwe ndimo kumukubita, muri icyo gihe ndimo kumukorera nabi, arimo we ndimo kumushyiraho imbaraga zimugirira nabi, we arimo kumushyiraho imbaraga zigirira imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Kristo yagaragaje ukuntu ari umwami w'imbabazi, ababarira abantu no kugera ku bari bari. Umwe mu basirikare wamuteye icumu mu rubavu, afite ijisho ripfuye, aramubabarira rirahumuka. Yesu ashimwe cyane. So then, niba nyine Kristo yarabambwe, yarapfuye, niba Kristo ari umwami, ibi bintu ni gute bitureba nkatwe abantu bari itumba nonaha, bari muri kaminuza bari kwiga? Ibi bintu ni gute bitureba? Bivuze iki kuri twebwe? Icya mbere bivuze, abavandimwe, ibyanditswe byera biraduhamagarira kwizera Yesu, kwihana tukizera Yesu. Ntabwo ndimo kukubaza wowe wicaye ahangaha uyu munsi, ese wizeye Yesu? Ntabwo mubajije niba hari amagambo pasiteri wawe yakubwiye ngo yasubiremo. Ntabwo mubajije niba warabaye muri Ecole de Dimanche. Ntabwo mubajije niba uri uko ugiye kuryama wibuka ugasenga ndetse wabyuka ugasenga. Ndakubajije, ese wizeye Yesu? Ese wizeye yuko mu rupfu rwe
ibyaha byawe Imana yari irimo kubihana? Ese wizeye yuko igihe yababazwaga igihano yakiriye aricyo nutamwizera uzakira? Ese witegereje imibabaro yagize ubwo yari ari ku musaraba, gushinyagurirwa no gutuka, urubanza Imana yamubazeho bituma umuhereza ubuzima bwawe ngo abuyobore? Ntabwo nkubajije niba wararirimbye muri korali nyinshi, nta nubwo nkubajije niba ukora amasengesho y'iminsi. Ndakubaza, wizeye Yesu? Bavandimwe, kino kibazo impamvu ari ingenzi ko tugitekerezaho ni uko igihano cyo kutamwizera ushatse washyiramo bihwanye umubabaro Kristo yagize niwo mubabaro abantu bose batamwizeye bazagira uko impanda z'Uwiteka zizaba zivuze. Amen. Iyo mvuze ngo wizere Yesu wihane, ndaguhamagarira muvandimwe guhunga ibyaha byawe. Ndaguhamagarira muvandimwe kwibuka yuko umusaraba w'isoni Kristo yawugiyeho kugira ngo ibyo byaha byakubase birekere kukubata. Hari n'abandi bantu bavuga ngo none se njyewe nkora neza, nditanga nkora imirimo y'Imana, none se ni iki kintu urimo kumbwira? Ndaguhamagara muvandimwe ko niba wizeye yuko uzajyanwa mu ijuru n'imirimo yawe wowe wakoze, uhunge, kubera yuko Yesaya yarahanuye aravuga ngo twese twahindutse abanduye, ngo n'imirimo myiza yo gukiranuka twakoze ngo imeze nk'ubushwambagara bwuzuye ibizinga. Reka iki kintu ngitindeho gatoya. Niba utaragize uruhare mu kuvuka kwawe, your first birth, uku k'umubiri, ngo ubwire ababyeyi ngo nimumbyare n'umukobwa, kubera iki wumva kuvuka bwa kabiri noneho uvutse ku Mana umuremyi w'isi n'ijuru ariho hantu ushobora kugiramo uruhare? Icyo ni kimwe. Ikindi, uyu munsi mbyutse mu gitondo nkagenda nkajya hariya mu rugo rwa His Excellency nkavuga ngo njye perezida ndamuzi, twarabanye, hari amakuru yihutirwa mushaki, ntabwo banyemerera kwinjiramo, ntabwo bishoboka. Bavuga bati ahubwo wanasaze. Yesu ashimwe. Ariko we avuze ngo uwo muntu ndamuzi nimumureke azi. Amen. Nubwo yaba ari generali wari wambujije kugenda, yandika nkagenda, siko bimeze. Nta muntu n'umwe ushobora kwinjira mu ijuru yihaye invitation, ntabwo bibaho. Umuntu wese uzinjira mu ijuru azinjiramo kubera yuko afite invitation ituruka ku Mana. Yesu ashimwe cyane. Ndakubaza muvandimwe, wizeye Kristo cyangwa uzabaho umugabo bita nta bwenge wagiye ngafite urwandiko rw'itorero? Haleluya. Ku rwandiko rwa nta bwenge hari hariho kuririmba, ku rwandiko rwa nta bwenge hari hariho gutanga amaturo, ku rwandiko rwa nta bwenge hari hariho biriya bintu byose by'umuntu ashobora kuzuza ari hano mu isi, ariko ntabwo yari yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ndakubaza muvandimwe wicaye hano uyu munsi, ese wizeye Kristo? Wizeye yuko yahaniwe ibyaha byawe? Wizeye yuko ari we uzakugeza ku Mana? Cyangwa wizeye yuko imirimo yawe izafatanya n'igitambo cye kugira ngo wemerwe n'Imana? Icya kabiri, bino bintu bavandimwe bitwigisha, ujye uzirikana umusaraba. Narimo kwibaza, ndimo kuza hano nkabona nyine insengero nyinshi, nako nta nubwo ni insengero nyinshi, iyo tubonye ikimenyetso cy'umusaraba tuzi ko ibyo ari byo byose biba bifite ahantu bihuriye n'ibintu byo gusenga. Wakibaza ni ukubera iki mu bimenyetso byose nyine bageneye Christianity ari cya kintu cy'umusaraba? Murabizi ko Islam irangwa n'ukwezi
kubera iki? Umusaraba. Kristo bavandimwe araduhamagarira kwibuka umusaraba. Ujye wibuka umusaraba wa Kristo igihe wacumuye. Amen. Hari abantu bazanye ubuyobe buvuga ngo njyewe nta cyaha nkora, ariko Yohana arababwira ngo nituvuga yuko nta cyaha dufite ngo tuba twishutse, ngo ndetse tuba dukoze icyaha ako kanya mu kwivuga cyo kwita Imana inyabinyoma. Amen. Ndabashishikariza abavandimwe ngo tujye twibuka umusaraba wa Kristo igihe twacumuye. Twibuke yuko igihe Kristo yari ari kuri uyu musaraba ababazwa, haleluya, yadupfiraga kugira ngo ibi byaha birekere kuturusha imbaraga. Nibyo umuririmbyi yavuze ngo urupfu rwa Kristo ngo rudukiza mu buryo bwombi, ngo urubanza rw'ibyaha ariko nanone rukadukiza imbaraga mbi zabyo. Yesu ashimwe cyane. Birashoboka ko umukristo yagwa mu cyaha, ariko ntibishoboka ko umukristo yaramira mu cyaha. Niba urimo kubona ubuzima bwawe muvandimwe buyoborwa n'icyaha kuva kuwa mbere kugera ku cyumweru, amasaha 7-28, ni ikimenyetso cyiza cy'uko ukwiye kwizera Kristo, kubera yuko ntiwegeze umwizera. Reka mbisobanure mu magambo yoroshye. Umutima wa kamere ntushobora kunezeza Imana. Uva mu cyaha utegura ikindi ni uko nta gahinda k'ibyaha uyu muntu agira. Rero abantu benshi bayobera kuri iki kintu cyo kuvuga ngo Kristo ni umucunguzi. Niyo ubabaje se wizeye Yesu akubwira ngo yego namwizeye nk'umucunguzi, kubera yuko uruhande rwo gucungurwa ni rwo ruryoshye. Iyo atagucungura wakabaye upfa. Ariko iyo bigeze kuri uru ruhande rwa Kristo w'umwami, haleluya, abantu benshi bafunga amatwi. Kristo w'intama w'umucunguzi niwe dushaka kumva, ariko Kristo w'umwami utegeka ubuzima, uvuga ngo ibi byaha inshuti zawe n'abandi bantu nutabikora baraguseka, ariko ndakubwiye ngo wibikora, ntabwo dushaka kumwizera. Kandi ntabwo mwari mwabona igice gifite uruhande rumwe gusa. Amen. Ntabwo Kristo tumwizera nk'umwami, tukamwizera nk'iki? Nk'umukiza. Abantu benshi rero bashaka uyu Kristo w'umwami, uyu nguyu ubabarira ibyaha, uyu nguyu upfira ibyaha, ariko Kristo w'umwami ntabwo bashaka kumwumva. Kristo uyu nguyu uvuga ngo reka ibi byaha, repent, run, ntabwo bashaka kumwumva. Bavandimwe, mu kuzirikana umusaraba wa Kristo bituma twibuka ubwami bwe, bituma twembracinga ubwami bwe. Amen. Abantu barashaka Kristo w'intama, wa wundi Yohana yahanuye 1:29 ngo dore intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Ariko ntabwo bashaka Kristo w'intare yo mu muryango wa Dawidi. Haleluya. Ya yindi Yakobo ubwo yaragaga abana be mu itangiriro abwira Yuda ngo mwana wanjye ngo urahagurutse umeze nk'icyana cy'intare ngo kiri kwivuga. Amen. Abantu barashaka Kristo utuma ubuzima bworoha, ntabwo bashaka Kristo wanga ibyaha. Ariko ndakubwira ngo wowe ufata Kristo gutya wihane. Ujye wibuka umusaraba wa Kristo igihe bagucumuyeho. Ibikomere byinshi abantu bafite mu mitima yabo ni ibyo bagiye bakura mu nzu y'Imana. Abantu benshi bagiye bagambanirwa, bahemukirwa n'imiryango yabo cyangwa se n'abandi bantu bagiye bahurira nabo mu nsengero. Ndakubwira ngo ujye wibuka umusaraba wa Kristo igihe abo bantu bagucumuyeho. Niba Kristo yarababariye abantu ku kigero cy'uko ababarira n'abari kumugirira nabi ako kanya, niba Kristo yaremeye guhanirwa ibyaha atakoze, akemera kujya mu cyimbo cyawe, ese wowe muvandimwe n'iki gituma utazirikana uyu musaraba ngo wabarire mugenzi wawe? Igitangaza cyaravutse, dusigaye tugira abakristo b'abagome. Ugasanga nyine umuntu ngo ni umukristo ariko w'umugome. Wa mukristo w'umugome we rwose reka nkubwire, nturi umukristo pe. Nta mukristo w'umugome nyine ubaho. Ese mwe mwumva bishoboka?
ngo ndi umukristo ariko ndi n'umugome. Ni nko kuvuga ngo reka mbivuge muri terme ya gisirikare, ni nko kuvuga ngo mbarizwa mu ngabo za FPR ariko mba no muri RDF. Murumva ko ibyo bintu biri contradicting. Niko nivuze ngo ndi umukristo ariko umugome, ubuvuze bavandimwe mubabarirane nk'uko Paul arabivuga mu Efeso, mubabarirane nk'uko Kristo yababaririye. Rwose muvandimwe wicara ahangaha, niba hari umuntu uri muri iri teraniro waguhemukiye, mubabarire, kuko nawe Kristo yakubabariye ibiruta ibyo ngibyo. Abigira more serious, akavuga ngo nimutababarirana ngo na Data wo mu ijuru ntazagira azatubabarira. Ujye wibuka umusaraba wa Kristo igihe urukundo rwawe ukunda umwami wumva rwagabanutse. Igihe wumva gusenga bitarimo gukunda, ikintu cyo gukora ujye wibuka umubabaro wa Kristo, ujye wibuka ukuntu Kristo yagiye ku musaraba. Reka mbabwire, muzi ikintu gituma twubaha ababyeyi bacu, cyane cyane abo bamama, nuko muri background, mu bitekerezo byacu, ibyo ari byo byose harimo ishusho ntoya y'imibabaro mama wawe yagize igihe yakubyaraga, n'imvune nyinshi yagize mu kukurera. Bameze ibyo bintu akenshi bitubera motivation yo kububaha no kwanga gukora ibyo badakunda, sibyo? None se kubera icyo background, kubera icyo makuru tutayatwara ngo tuyahuze na Kristo witangiye ibyaha byacu? Reka mbabwire ukuntu Petero abivuga, hahandi n'ubundi umuvandimwe yasomye Petero wa mbere 1:18, ngo mumenye yuko ngibyo mwacungujwe ngo muvanwe mu ngeso zanyu mbi mwatujwe na basokuruza banyu, ngo atari ibyangirika nk'ifeza cyangwa izahabu, ngo ahubwo ngo ni amaraso y'umwana w'intama y'igiciro cyinshi, ngo yamenywe n'Imana mbere y'uko isi iremwa. Yesu ashimwe. Reka dufate analogy y'iyi telefone. Ibaze ngiyi telefone ngo hamagara uyu muvandimwe, ikavuga ngo hoya simbishaka, kansubiza ngo simbishaka. Ambwira ishyura, reka nkore payment, baba ngo simbishaka yewe. Uziko ushobora no kwijugunya cyangwa ukayimena. Niba Kristo yaratuguze igiciro kingana n'ubuzima bwe, ese bavandimwe uburyo tumwumvira n'ikiguzi yatuguze murabona biri proportionate? Ujye wibuka umusaraba wa Kristo, wibuke yuko icyatumye abambwa yaraje kugushaka, wibuke isoni n'umubabaro yagize ubwo yari ari kugucungura, nibirangiza bigutere gukunda Imana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndimo kugana ku musozo. Iyi passage rero tumaze gusoma n'ibi bintu byose tumaze kwiga, ngiye kubihuza na cya gishushanyo dusoza. Mwene muntu amaze gutandukana n'Imana, ikintu cyari kimugenewe n'urupfu rw'iteka. Amen. Ariko iyi Mana iri ahangaha irera, ariko kandi igira n'urukundo. Ikindi cya gatatu, nyine iri just ikimanza zitabera, ntabwo ishobora gufata ngo itsindishirize umuntu utsinzwe n'urubanza. Urukundo rwayo rwarayibwiraga uyu muntu waremye mu ishusho yawe ntabwo akwiye kurimbuka. Amen. Ariko nanone kwera kwayo kukayibwira ngo mu kwera kwawe nta cyaha gishobora kuhahagarara. Ubucamanza bwayo bukayibwira ngo warirahiye yuko udashobora gusezerera icyaha utagihana. Imana ishimwe cyane. Uyu muntu ni umunyabyaha, arimo gutsindwa n'urubanza rwo kwera kw'Imana. Yesu ashimwe. Hari ihurizo ryo kuvuga ngo ni gute Imana yera iri buze kongera guhura n'uyu muntu ikunda w'umunyabyaha. Yesu ashimwe cyane. Uyu muntu ahora akora ibishoboka byose kugira ngo arebe ko yakongera kugera ku ruhande. Amen. Niho ubona umuntu atanga amaturo akajya mu makorari agakora ibyo, ntabwo ari bibi, ntabwo ndimo kubidiscouraging, ariko ndashaka kubabwira ko bidashobora kurenga uyu mworera, uyu munwa w'urupfu uri ahangaha. Yesu ashimwe cyane. Rero ikintu Imana yakoze, yaraje ifata
uyu mworera ifata Kristo aduhindukira nk'ikiraro, aduhindukira nk'icyambu. Amen. Ku buryo noneho uyu muntu ashobora kuza bimworoheye agakandagira kuri Kristo akagera ku Mana. Yesu ashimwe cyane. Byasabye ko Kristo aza akagotomera urupfu twagombaga gupfa, agakavaringa uyu mworera, ku buryo abamurimo abamwizeye noneho bishoboka ko bagera ku Mana. Muri uko gukandagira uyu mworera rero niho yagombaga kuza agahanirwa ibi byaha byose twakoze. Amen. Bibiliya irasobanura ngo, Petero wa mbere nanone 2:22-24, ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we. Amen. Kristo wari utunganye utarigeze umenya icyaha, Imana yaramufashe imubaraho ibyaha byawe byose. Ibyo wakoze uzakora Kristo n'ibyo uzakora. Amen. Sigaye niki kugira ngo numwizera, amen, ubabarirwe ibyaha. Naho hari icyo kintu nshizemo ngo turi tuzakora. Hari ukuntu abantu benshi batavuga hari umuntu none se ubwo ni hari ingero ebyiri ndimo kubahereza. Umuntu wakoze jenoside ufunze, hanyuma perezida akavuga ngo aba bantu turababariye, sibyo? Uyu muntu nagera muri sosiyete, ndashaka mumbwira ibintu nka 3 bizamuranga. Icyo mvuga mukumva atari cyo mumbwira. Ese azajya agenda avuga ngo ya narabishe kabisa none baramfunguye? Ese niba azajya avuga gahunda za leta azajya yihutira kuzikora? Motivation iri gutuma uyu muntu abaho gutya ni iyi, nuko yagarutse mu buzima busanzwe kubera imbabazi yagize gute yagiriwe. Niba uri umukristo ukaba utazirikana imbabazi Kristo yatugiriye, biroroshye yuko utazumvira Imana. Mwango kwibuka umusaraba, kwibuka urukundo Kristo yatugiriye, ntabwo biduhereza uburenganzira bwo gusubira mu byaha ngo tugende tubyivurugutemo bituryoheye. Haleluya. Ahubwo biratubwira ngo icyatumye apfa yazize wowe. Amen. Aha rero ku musaraba niho habaye ihuriro ngo ukuri nko kuvuga ngo Imana irera yanga icyaha, n'urukundo nko kuvuga ngo Imana ikuzuye umuntu ntabwo ishaka. Ariko umuntu wese ushyira ibyiringiro bye muri Kristo ntazarimbuka. Amen. Shoje nkubaza ngo ese wizeye Kristo, ese wamwizeyeho ibiki? Niba umwizeraho yuko yagufashije ukabona buruse ukaza kwiga, ibyo bintu heke yabikora ukaza ukiga rwose, ibyo bintu umwana w'umuntu yabikora. Amen. Imana nabyo ni byiza irabitanga mu kuboko kwayo, gutura ikiganza cyayo bigahaza ibyaremwe byose. Ariko ikintu gikomeye twizeraho Kristo nuko yapfuye akababazwa ziri ibyaha byacu kugira ngo tubarweho ubutungane bw'Imana. Ibyo ngibyo bituhereza impamvu yo kubaho ubuzima bumuramya, yo kubaho ubuzima bumwumvira. Nimwakire ijambo ry'Imana. Kadusenga. Mwami, turagushima ko kubw'imbabazi nyinshi zawe Kristo watanze ubuzima bwawe, ukabona atari ubwo kugundira, ahubwo ukaza Mwami ukatugura igiciro gikomeye cyane. Mwami Uwiteka, Mwami ndasengera umuntu uri hano uwo ari we wese utarakwizera Mwami, utarizera yuko ari wowe nzira yonyine Imana yatanze yo kubabarirwa ibyaha Mwami, kugira ngo ufungure umutima we Mwami, yibuke imbabazi zawe, akwizere nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe. Kandi Mwami ndasengera n'abakwizeye kugira ngo umusaraba wawe uhore ari centre y'ubuzima bwabo Mwami, bahore bibuka ibyizo mbabazi bagiriwe, bibatere kwanga ibyaha Mwami. Urakoze, mushimwe, icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Amen.